Ubutumwa rero naho abanyarwanda muri rusange ni uko buri wese aho ari yagerageza kwigarukamo no gutekereza amateka twanyuzemo, buri wese akazagira umwanya wo kwibuka. Kwibuka ariko tukibuka noneho nanone tudaheranwa na Jenoside yakorewe Abatutsi. Kudaheranwa mvuga ni uko ni byiza yuko tuzibuka abantu mu ndangagaciro zabo, tukibuka ibyiza tumaze kugeraho, tukareba ni mu gusubiza inyuma ntituzibuka abantu mu rupfu bapfuye, ahubwo tuzabibuka mu ndangagaciro zabarangaga. Ikindi kintu cya kabiri tugomba gushyiramo imbaraga cyane ni ugukumira ihungabana. Abantu twasanga ubundi tujya kwibukira mu ruhame, umuntu yagira ikibazo tukamuba hafi, tukamuhumuriza, n'inzego z'ubuzima zikaba ziri hafi. Ariko ubu birakwiye yuko mu kwibuka tuzazirikana yuko tugomba kwirinda icyatuma duhungabana, twaba ari ubwacu cyangwa se n'undi twaganira n'uwo twavugana, tukagerageza gukumira ikibazo cy'ihungabana gishobora kubera mu ngo, kubera ko bitanoroshye kubona ubufasha muri kino gihe cy'uburwayi bwa coronavirus. Biragaragara yuko isi yose muri rusange, abanyarwanda by'umwihariko n'abashyitsi ku icumu, ibi bihe bidasanzwe bije byiyongera ku buryo bamwe bari bafite n'ubundi ubushobozi buke n'imbaraga nke, ku buryo hari ihungabana ryabayeho mu buryo butandukanye, mu buryo bw'ubushobozi. Numva rero ko ni igihe cyiza cy'uko twareba ngo ninde twafasha, tugahuza ubushobozi bwacu, tugakora ubuvugizi, tukazafasha ababaye kurushaho. Ngira ngo Leta yatanze umurongo yuko kwibuka hazakoresha itangazamakuru risanzwe, radiyo, televiziyo n'imbuga nkoranyambaga. By'umwihariko ndasaba abanyamuryango wa GLG tuzakoresha ikoranabuhanga, tuzabe n'imboni z'abandi aho tuzaba turi hose, kugira ngo hatazagira uheranwa n'agahinda, dufashe abakeneye ubufasha bose, ariko cyane cyane dukoresheje ubwenge, dukoresheje n'imbaraga zacu.